kuvuga ngo Yesu warakoze, nta yindi ndirimbo numva mu mutima wanje uretse iyo kuvuga ngo Yesu warakoze, nta yindi ndirimbo numva mu mutima wanje uretse iyo kuvuga ngo Yesu warakoze, nta yindi ndirimbo numva mu mutima wanje uretse iyo kuvuga ngo Yesu warakoze, nta yindi ndirimbo numva mu mutima wanje ya uretse iyo ngo Yesu. Indirimbo nawe urayifite, nta yindi ndirimbo numva mu mutima wanje ngo Yesu warakoze, nta yindi ndirimbo numva mu mutima wanje. Wabivuga noneho utambira Imana. Nta yindi ndirimbo numva mu mutima wanje uretse iyo kuvuga ngo Yesu warakoze, nta yindi ndirimbo numva mu mutima wanje uretse iyo kuvuga ngo Yesu warakoze, nta bihe nta bihe nta bihe cyangwa urupfu biza tumanye nkuvaho, nta bihe nta bihe cyangwa urupfu biza tumanye nkureka, nta yindi ndirimbo numva mu mutima wanje uretse iyo kuvuga ngo Yesu warakoze, nta yindi ndirimbo oya ntayo mfite uretse iyo kuvuga ngo Yesu yarakoze, ngo Yesu warakoze, nta bihe nta bihe cyangwa urupfu biza tumanye nkuvaho. Haleluya, nta yindi ndiri numva mu mutima uretse iyo kuvuga ngo Yesu. Nzavuga iyo neza, nzavuga iyo neza, nzavuga iyo neza yewe nkiriho nzavuga iyo neza, nzavuga iyo neza. Wazamura ibiganza byawe, yangiriye garagaza kwibuka imirimo y'Imana. Nzavuga iyo neza, uzavuga iyo neza yakugiriye, uzavuga iyo neza ntuzigere uceceka. Nzavuga iyo neza, nzavuga iyo neza, nzavuga iyo neza yangiriye.
zavugiyo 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 neza zavugiyo neza yangiriye zavugiyo zavugiyo neza zavugiyo neza oh zavugiyo neza Hallelujah. Hallelujah. Yarivugiye iti ndabakunda sinzabahana twabirimbana yarivugiye yarivugiye iti ndabakunda sinzabahana ndabakunda yarivugiye iti ndabakunda sinzabahana ndabakunda yarivugiye sinzabahana ndabakunda yarivugiye tindabakunda sinzabahana iryo ni isezerano yaduhaye ndabakunda ubwe yarivugiye iti ndabakunda sinzabahana ndabakunda yarivugiye iti ndabakunda sinzabahana ndabakunda yarivugiye iti ndabakunda sinzabahana ndabakunda kandi mwayimenye yarivugiye iti ndabakunda sinzabahana ndabakunda oh yarivugiye ndabakunda sinzabahana urukundo rw'Imana rusumba ukwezi rusumba inyenyeri ndetse n'izuba urukundo rw'Imana rusumba ukwezi rusumba inyenyeri ndetse n'izuba urukundo rw'Imana rusumba ukwezi rusumba inyenyeri ndetse n'izuba yarivugiye iti ndabakunda sinzabahana nkunda bankunda kandi abashakana umwete wose bazambona muko mange nzakingura musabi cyo mushaka nzakibaha ikivuze cyose iragikora sinigeze mbona ivuga ntibibe ikivuze cyose iragikora sinigeze mbona ivuga ntibibe sinigeze mbona ivuga ntibibe sinigeze mbona ivuga sinigeze mbona ivuga ntibibe sinigeze mbona
ivuga sinigeze mbona ivuga nibibe sinigeze mbona ivuga nibibe sinigeze mbona ivuga sinigeze mbona ivuga ni sinigeze mbona ivuga nibibe yarivugiye iti ndabakunda sinzabahana nkunda bankunda kandi abashakana umwete bose bazambona mukomange nzakingura musabe icyo mushaka cyose nzakiba mukomange nzakingura musabe icyo mushaka cyose nzakiba mukomange nzakingura mukomange nzakingura musabe icyo mushaka cyose mukomange nzakingura musabe icyo mushaka cyose mukomange nzakingura musabe icyo mushaka cyose nzakiba umva igihe kimwe nari mu bihe bikomeye nareba imbere nareba inyuma nkabona nta nzira we numvirwa igihumure rimpamagara komera shikama witinya ntacu uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe mu bihe bikomeye ndi mu ruhande rwawe ntacu uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe igihe kimwe nari mu bihe bikomeye nareba imbere nareba inyuma nkabona nta nzira we numvirwa igihumure rimpamagara komera shikama witinya ntacu uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe ufite ubwoba bw'iki witinya mwana wanjye ntacu uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe ufite ubwoba bw'iki witinya mwana wanjye ntacu uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe komera ushikame witinya mwana wanjye ntacu uzaba ndi kumwe nawe mu bihe bikomeye ntacu uzaba ndi kumwe nawe komera ushikame witinya mwana wanjye ntacu uzaba ndi kumwe nawe urari mu bihe bikomeye ndi mu ruhande rwawe ntacu uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe ibyo dukenera byose biri muri Yesu dushaka ubwami bwayo no gukiranuka gusa yarivugiye ati ngiye kubihindura bisha kandi mwizera ayo magambo ko ari ay'ukuri we ibyo dukenera byose biri muri Yesu dushaka ubwami bwayo no gukiranuka gusa yarivugiye ati ngiye kubihindura bisha
kandi mwizera ayo magambo kwara y'ukuri we. Ibyo dukenera byose biri muri Yesu. Ibyo dukenera ibyo twasimbuka inyuma. Natuzaba urarinzwe. Haleluya. Ndimo ndasimbuka ndwaye, mugomba gusimbuka namwe rero, sibyo? Abiteguye reka tuzamura ibiganza gatoya tuvuge ngo ntacu uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe. Ntacu uzaba, ntacu uzaba. 1 2 ntacu uzaba, ntacu uzaba ndi kumwe nawe. Kadukora iya nyuma dusoze. Naratsindishirijwe ubundi umutsinzi, ubundi umutsinzi. Naratsindishirijwe ubundi umutsinzi, ubundi umutsinzi. Sinkiri umunyamahanga, nahinduwe uwatoranijwe. Sinkiri umunyamahanga, nahinduwe uwatoranijwe. Sinkiri umunyamahanga, nahinduwe uwatoranijwe. Sinkiri umunyamahanga, nahinduwe uwatoranijwe. Naratsindishirijwe ubu n'umutsinzi. Naratsindishirijwe ubu n'umutsinzi. Sinkiri umunyamahanga, nahinduwe uwatoranijwe. Sinkiri umunyamahanga, nahinduwe uwatoranijwe. Naratsindishirijwe ubu n'umutsinzi. Twabigira gutya twese tukabigaragaza. Ubu n'umutsinzi, uri umutsinzi. Turabatsinzi, urabatsinzi. Turabatsinzi, ubutu urabatsinzi. Turaba ubutu urabatsinzi. Sinkiri umunyamahanga, nahinduwe uwatoranijwe. Sinkiri umunyamahanga, nahinduwe uwatora. Umva, ubundu mwana wawe sininya, waratsinze kuko wanoranije ukama ubugingo. Wampaye amahoro, wampaye ibyishimo, ubu we
ubundi wampaye amahoro wampaye ibyishimo ubundi wampaye amahoro wampaye ibyishimo ubundi umutsinzi wampaye amahoro wampaye ibyishimo ubuwe ubundi nara tsindishirijwe ubundi umutsinzi ubundi umutsinzi singiri umunyamahanga nahinduwe uwatoranijwe nta wundi mfite uvugira kumana nta wundi mfite nta wundi mfite uvugira kumana ntacyo tuzaba kuko twihishe muri ni wowe humure n'imitima ikwizera ni wowe humure n'imitima ikwizera Ebeneza manawa tuzahuye Ebeneza manawa tuzahuye Ebeneza manawa tuzahuye nta wundi mfite nta wundi mfite umvugira kuma ni wowe Ebeneza manawa tuzahuye Ebeneza Ebeneza manawe nico kidutera mana guhora tukuririmba tuvuge imirimo wakoze iyo nibutse wakoreye bintera kugushima imirimo wakoze mwami we nico kidutera guhora tukuririmba tuvuga imitangazo imirimo yawe mana imirimo yawe mana bose irahebuje ibyo ukora byose mana byose birahebuje imirimo yawe mana imirimo yawe mana bose irahebuje ibyo ukora byose mana iyo nibutse imirimo wakoreye ubwoko bwawe bintera kugushima n'imirimo wakoze nico kidutera guhora tukuririmba tuvuga ibitangaza
n'imirimo wakoze. Murakoze cyane. Haleluya, haleluya. Reka duhe Imana yacu icyubahiro. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Imirimo yayo iratangaje, ni myinshi. Gahunda ya 2024 ni ukuguma ku birenge bye. Haleluya, haleluya. Niwe mugabo wenyine watinyutse guhamagara abantu barushye, aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe, abarushye cyane, abashobewe, ababuze inzira, mwese musange ndabaruhura. Murakoze. Haleluya. 2024 rero ni ukwicara ku birenge bye. Haleluya. Yaravuze ngo mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho, kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima. Haleluya. Namwe muzabona uburuhukiro. Haleluya. Gahunda ye ni ukuturuhura. Gahunda ye ni ukutazatuma tugenda tumuvuga inkuru z'impuha. Yifuza kutugirira neza kugira ngo tuzamuvuge inkuru z'impamo. Gahunda no kwicara ku birenge bye. Haleluya. Urwo rugendo turufatanye, kwicara ku birenge bya Yesu, kurya amagambo ye, kwitoza ibyo asaba, kwitoza gushaka mu maso ye, na kete nshoboye, ako nashoboye Mwuka Wera akakanyongereramo. Haleluya. Kugira ngo ame inkuru z'impamo. Imana ibahe umugisha. Tujye gusangira ku meza y'umwami. Prosper, Imana ibahe umugisha n'abavandimwe batuzaniye. Imana ibahe umugisha. Ibongere indirimbo, ibongere ubuntu bwayo, ibongere guhishurirwa urukundo rwa Kristo, kugira ngo natwe abitorero tubonereho. Murakoze kuba umugisha muri iki kinyejana, yewe n'ikizakurikiraho. Haleluya. Murakoze kuba umugisha muri generation. Imana yarakoze kubaha izo mpano nziza. Tugiye kwegera ameza y'umwami, ndagira ngo ntutahe tudasangiye. Haleluya, haleluya. Ninde wegera ameza y'umwami tutavuze byinshi? Ni umuntu wese uhamya urupfu no kuzuka bya Kristo. Hano nta dini rihaba, hano haba abana b'Imana. Utavuga uti hano si mu idini ryanjye, ubushize nababwiye ko nanjye atari mu ryanjye. Haleluya. Niba uhamya gupfa no kuzuka kwa Kristo, karibu ku meza y'umwami. Niba wifuza no gutangira kubihamya uyu munsi, umuntu utemerewe kwegera ameza y'umwami, urakoze. Umuntu utemerewe kwegera ameza y'umwami ni umuntu bikerensa. Uvuga uti ibi bintu se wowe ntiwegere, kuko ngo bihesha umuntu kurwaragurika, bigahesha umuntu gukenyuka, bikazana intege nke mu mubiri. Ariko umuntu uhamya urupfu rw'umwami no kuzuka kwe, twemerewe twese kwegera ameza y'umwami. Umuntu wifuza kubihamya, ntazi iby'ibi bintu turimo tuvuga, ntazi ibidutera guseka, ntazi ibidutera kuneza, abona tumeze nk'abasazi, ariko ukaba wifuza kubihamya, ni karibu ku meza y'umwami. Haleluya. Baduseriva rero, reka baserive bihuta. Reka mbe nsoma ibindi byanditswe, hanyuma mu kanya twinjire ku cyo turi busome kivuga ku meza y'umwami, tunasenga. Imana iguhe umugisha wa muhungu mwiza we uri inyuma yanjye hano, kugire neza. Haleluya. Reka ngusomere Zaburi 145, hano harehare kugira ngo babe baduseriva. Yesu nashimwe. Ufate, turaza gusomera hamwe, dusengere hamwe, turire rimwe. Zaburi 145, reka mbe mbasomera murongo wa mbere, turamanuka tugeze kuri 21. Ngo Zaburi iyi yishimwe ni ya Dawidi. Wakira ariko wowe ukomeze wiyumvira ijambo ry'Imana, kandi n'abaduseriva Imana ibaha umugisha. Haleluya. Zaburi iyi yishimwe ni ya Dawidi. Mana yanjye, mwami wanjye, ndagushyira hejuru. Nzahimbaza izina ryawe iteka ryose. Nzajya nguhimbaza uko bukeye. Nzashima izina ryawe iteka ryose. Igihe tuvuga aya mashimwe, reka umutima wawe uke, umutima wawe wakira amahoro ya Kristo, umutima wawe wakira imbaraga z'Imana, umutima wawe wongere wizere Imana yawe, umutima wawe wongere utegereze Imana. Haleluya. Iyicara mu mashimwe y'ubwoko bwayo itahe mu mutima wawe ikuguranire. Murongo wa kabiri, nzajya nguhimbaza uko bukeye, nzashima izina ryawe iteka ryose. Imana ikuremera ayo mashimwe adakama mu mutima, ubyukana amashimwe, urarana amashimwe, winjire mu buzima bushima iteka ryose. Ibyo bintu bibaho tukiri hano ku isi. Haleluya. Ngo Uwiteka arakomeye, ni uwo gushimwa cyane, gukomera kwe ni kurondoreka. Akumenyeshe ibi ngibi:
bye kukubera amagambo gusa. Abigiye bazashimira b'ikindi gihe imirimo yawe, bababwira iby'imbaraga wakoze. Nzavuga ubwiza bw'icyubahiro cyo gukomera kwawe n'imirimo itangaza wakoze. Ibyo twaririmbaga mu kanya, nzavuga ubwiza bw'icyubahiro cyo gukomera kwawe n'imirimo itangaza wakoze. Umwami Imana gukore ku maso, umwuka wera gukore ku maso, kugira ngo ibingibi bikubere ubuzima, ube mu bavuga ubwiza bw'icyubahiro cyo gukomera kwe n'imirimo itangaza Uwiteka yikumenyeshe. Abantu bazavuga imbaraga z'imirimo yawe iteye ubwoba, nanjye nzavuga gukomera kwawe. Imana igushyire muri aba ngaba bahora bavuga gukomera kwayo. Bazibukiriza iri jambo ry'ikinyarwanda ni nk'irivuga ngo nzakurura mbikure muri memoire. Urabizi ko hari ibintu by'ineza y'Imana bikwibagira bikagucika, ukumva uhagaze muri izi mpera z'umwaka nk'aho Imana itigeze kugirira neza namba, mbese umutima wawe bikawucika, ukumva ibikurushya n'ibikubihiye byabaye byinshi. Iri jambo rivuga ngo bazibukiriza, mu zindi ndimi havuze ngo nzabikurura mbikure muri memoire. Ni ukuvuga ngo biriyo, ariko ibihe bishobora kubitwikira, ishimwe rikagushira mu mutima. Nzakurura mbizane bugufi, mbikure muri memoire, ngarure kugira neza kwawe kwinshi. Haleluya. Wongere uririmbe gukiranuka kw'Imana. Uwiteka ni umunyambabazi, ni umunyebambe, atinda kurakara, afite kugira neza kwinshi. Haleluya. Uwiteka agirira neza bose, imbabazi ze ziri ku byo yaremye byose. Niba ziri ku byo yaremye, tekereza noneho kubo yaremye twebwe abatakira abanyamahanga. Uwiteka agirira neza bose, imbabazi ze ziri ku byo yaremye byose. Uwiteka ibyo waremye byose bizagushima, abakunzi bawe bazaguhimbaza, bazavuga icyubahiro cy'ubwami bwawe, bamamaza imbaraga zawe, kugira ngo bamenyeshe abantu iby'imbaraga yakoze n'icyubahiro cy'ubwiza cy'ubwami bwe. Haleluya. Haleluya. Amaso yawe abona icyubahiro cy'ubwiza cy'ubwami bwe. Umutima wawe uzacya, ibigutera ubwoba ntuzongera kubibona. Umwami Imana gusogongeze iyi mirebere. Haleluya. Ubona icyubahiro cy'ubwiza cy'ubwami bwe. Ubwami bwawe n'ubwiteka ryose, ubutware bwawe buzahoraho ibihe byose. Uwiteka aramira abagwa bose, yemesha abahetamye bose. Haleluya. Uwanyemesheje agusanga kwemeshe. Haleluya. Arengera abahetamye bose, yarangiza akanatwemesha. Aramira abagwa. Erega hari umuntu abahagaze mu buzima bwo guhirima, ariko Uwiteka aramira abagwa, atubera amaboko, akatwegura, akadukomeza. Reka ayo maboko yatagaragara uyu mugoroba akuramire. Ayanjye ntiyagushobora kuko sinagera indani mu mutima wawe, ariko ay'umuremyi wawe yakubasha. Akuramire aho wari uhirimye, akuramire aho ishimwe ryari rikamye, akuramire aho umwaka wari urangiye wumva ushobewe, amaboko yatagaragara akuramire, hanyuma akwemeshe. Akwemeshe. Umenye ko nawe uri umuragwa, utaragwa umunani wo kwamaza impaka. Mbega ukuntu wari muke, niyo tujya kuwugabana ntiwari kudukwira. Ariko uri umuragwa uraganwa na Kristo. Haleluya. Ntidukeneye kurwanira iminani yo kwisi. Ndi umuragwa uraganwa na Kristo. Ubwo se uwampaye kuraganwa na Kristo ari kinanga igishira zanyima. Haleluya. Haleluya. Amaso y'ibintu byose aragutegereza, nawe ukabigaburira ibyo kurya byabyo igihe cyabyo. Amaso y'ibintu byose aragutegereza. Reka amaso yawe nawe ntabure mu bategereza Imana. 2024 tumuhanga amaso, uyakure ku bantu, uyakure ku bintu, uyakure kuri 6 zawe n'ibyo washoboye, uyakure ku byakunaniye, uyahanga Uwiteka. Haleluya. Amaso y'ibintu byose aragutegereza, nawe ukabigaburira ibyo kurya byabyo igihe cyabyo. Upfumbatura igipfunsi cyawe, ugahaza kwifuza kwibibaho byose. Haleluya. Urangurira kuko nkubwiye kano karongo usanzwe ukaza utaza aho kaba. Yesu ashimwe. Urangurira ikawa. Upfumbatura igipfunsi cyawe, ugahaza kwifuza kwibibaho byose. Uwiteka akiranuka mu nzira ze zose, ntarasubizwa arakiranuka, ntabyumva arakiranuka. Haleluya. Numva hari ibyo yagombye kuba yarabitondetse ku murongo akabinzanira 23 bikaba bitaraza, arakiranuka. Haleluya. Uwiteka akiranuka mu nzira ze zose. Ubundi hari igihe tuba tumwizeye ariko tutizeye inzira ze. Namwe bijya bibabaho kumva wajya umuyobora hacisha, cisha aha dore niho hakwiriye. Ariko burya ngo arakiranuka mu nzira ze zose, na za zindi zitandukanye n'izacu arakiranuka.
haleluya. Ni umunyarukundo mu mirimo ye yose. Uwiteka aba hafi y'abamutakira bose, abamutakira mu by'ukuri bose. Azasohoza ibyo abamwubaha bashaka, kandi azumva gutaka kwabo abakize, haleluya. Uwiteka arinda abamukunda bose, ariko abanyabyaha bo azabarimbura. Akanwa kanjye kazavuga ishimwe ry'Uwiteka. Abafite umubiri twese, abafite umubiri bose bajye bahimbaza izina rye iteka ryose, amen, haleluya. Imana nishimwe. Tugiye kwegera ameza y'umwami, ngira ngo twese twamaze kuba servi. Turasoma icyanditswe kiba mu Bikorinto ba mbere igice cya 11. Turakizi, dukunda kugikoresha uko manifuza ko tugisengeramo hariya hasi. Urwandiko Paulo yandikiye itorero ry'Ikorinto, urwandiko rwe rwa mbere igice cya 11 umurongo wa 23 tugeze kuri 31. Ndifuza ko tubikora turi mu mwanya wo gusenga. Ni ubutananiwe nimara gusoma uraza guhaguruka hanyuma dusenge, kuko tuzi ko bifite icyo bimaze. Ngo nuko kuva kuri 23, nuko icyo nahawe n'umwami wacu kumenya nicyo nabahaye namwe, yuko umwami Yesu ijoro bamugambaniyemo yenze umutsima akawushimira, akawumanyagura, akavuga ati, uyu ni umubiri wanjye ubatangiwe, mujye mukora mutya kugira ngo munyibuke. N'igikombe kigenza atyo bamaze kurya, ati, iki gikombe ni isezerano rishya ryo mu maraso yanjye, mujye mukora mutya uko muzajya munyweraho kugira ngo munyibuke. Uko muzajya murya uwo mutsima mukanywera kuri icyo gikombe, muzaba mwerekana urupfu rw'umwami Yesu kugeza aho azazira. Uramutse udukurikira online uri iwawe, nawe wasangira ku meza y'umwami nabo muri kumwe. Niba uri wenyine wabikora uri wenyine, kandi wakoresha icyo ufite. Ibi biryo nibyo byari ibiryo byabo, ibintu bikoze mu mafarini, imitsima nibyo byari ibiryo byabo. Iyo Yesu aza kuba ari mu Rwanda, igaburo ryera wenda ryari kugirwa ikijumba cyangwa n'umwumbati n'amata. So ntago imbaraga ziri muri iki, imbaraga ziri mu cyo duhamya icyo yakoze, haleluya. Hari iminsi twagiye tuba tuzi ko umuntu atakora igaburo ryera mu rugo, ariko iyo tubona itangiriro ahubwo ryaho intumwa zabikoraga mu itorero rya mbere, babaga bari mu mago iwabo. Hari umuntu uvuga uti igaburo ryera rigomba kuba pasiteri ahari, no kugira ngo amadini n'insengero zitagira akajagari, ariko wemerewe gukora igaburo ryera uri iwawe mu rugo n'abawe. Ubwo nabwiraga abatari kumwe natwe, uko muzajya murya uwo mutsima mukanywera kuri icyo gikombe, muzaba mwerekana urupfu rw'umwami Yesu kugeza aho azazira. Nicyo gituma umuntu wese uzarya umutsima w'umwami wacu cyangwa uzanywera ku gikombe cye uko bidakwiriye, azagibwaho n'urubanza rwo gucumura ku mubiri n'amaraso by'umwami. Nuko umuntu yinire, yisuzume, abone kurya kuri uwo mutsima no kunywera kuri icyo gikombe. Kuko upfa kurya akanywa atitaye ku mubiri w'umwami, aba aririye kandi aba anywereye kwishyiraho gucirwaho iteka. Ndetse nicyo gituma benshi muri mwe bagira intege nke, abandi bakarwaragura, abandi benshi bakaba basinziriye. Ariko twakwisuzuma ntitwagibwaho n'urubanza, amen. Paulo yahishuriwe n'umwuka w'Imana mu buryo bukomeye iby'igaburo ryera. Igihe Yesu yatubwiye ko tuzajya tubikora tumwibuka, ntabwo Yesu yifuzaga ko twibuka urupfu rwe dushobewe, kuko urupfu ntirwamuheranye, yatsinze urupfu, haleluya. Yifuzaga ko tubyibuka nk'itorero rifite imbaraga, itorero rifite ejo hazaza, itorero rifite umwami waryo uzagaruka kuri twara, itorero rinesha, itorero ritsinda. Hari igihe dushyiramo uturirimbo ukumva turakujyana nko mu gushoberwa, ukabona uburyo Yesu yakubiswe, none amarangamutima yacu agakurwaho tukarira, ariko sicyo Yesu yifuzaga, haleluya. Yifuzaga ko tumenya ko yatsinze urupfu. Urupfu ntirwamuheranye, haleluya. Nta nubwo Yesu wacu yaheze ku musaraba. Ku musaraba yagiyeho yishyura ibyaha byawe n'ibyanjye. Abwira rero abitora ngo tujye tubikora tumwibuka, twibuka ko yatsinze urupfu, twibuka ko azagaruka kutujyana, haleluya. Imana nishimwe. Twari duciriyeho iteka, twari abo gupfa, ariko Yesu apfa mu cyimbo cyacu. Ntabwo tubyibuka dushobewe, tubyibuka duserebura umwami w'abami, tubyibuka twibuka ko twahawe ubugingo buhoraho, tutakiri abo gucirwaho iteka. Yafashe igikombe aravuga ngo aya ni amaraso y'isezerano rishya. Tubyibuka twibuka ko twinjijwe mu isezerano rishya, haleluya. Ibya kera byashyizweho iherezo, twese abari muri Kristo Yesu twahindutse ibyaremwe bishya kubw'amaraso y'isezerano rishya. Ubwo rero ibya kera ntibigifiteho imbaraga. Kutamenya niko konyine kwica abana b'Imana, ariko uko tumenya ijambo ry'Imana ritubwira, duhinduka abatsinzi no kurushaho nk'uko twaririmbaga,
haleluya. Ndakwifuriza kwegera ameza y'umwami udashobewe, utamanjiriwe. Nimba hari n'intege nkeya ziri mu mubiri wawe, ugiye guhamagara uwatsinze intege nkeya, ngo yarageragejwe kimwe natwe ariko ntigeze akora icyaha. Haleluya. Urahamagara utarigeze utsindwa n'ikintu na kimwe. Yari yambaye umubiri usonza, umubiri ubabara kimwe natwe, uwo niwe ugiye kongera guhamagara. Ndashaka ubutsinzi buri mu maraso y'isezerano rishya. Ndashaka imbaraga wamfatiye, ndashaka ko zikorera muri uyu mubiri, ndashaka ko zikorera mu bugingo bwanjye, ndashaka ibintu byose wamfatiye, kuko imigisha yose tugenewe, nta kintu gishyashya Imana irimo kurema, byose twarabihawe muri Kristo Yesu. Ndashaka ko ibyo wambaye byose muri Kristo Yesu bihinduka umugabane wanjye. Haleluya. Paulo rero yaratubwiye akoreshejwe n'Umwuka Wera, aratubwira ngo umuntu yinire, yisuzume, abone kurya kuri uwo mutsima no kunywera kuri icyo gikombe, kuko upfa kurya, niyo wundi twavuga utabyitayeho, ubikora nk'ibidafite icyo bitwaye. Upfa kurya utabihaye agaciro bifite, kuko turahamya gupfa no kuzuka kwa Kristo. Abo ngo bapfuye kubikora, kuko iri torero ry'Ikorinto ryari rifite ibibazo byinshi, bari barahinduye umwanya wo gusangira, wo kwerekana abafite ibyo kurya byinshi, abakire bakarya iwabo, abakene bakarya ikwabo, kandi byari barahinduye ibintu byo kurya gusa kugira ngo bahage. Icyo bagombaga kwibuka no kuzirikana cyari cyarabacitse. None harababwira ngo ababikora gutyo batabyitayeho byabazaniye ikibazo. Bamwe bagize intege nke mu mibiri yabo, abandi bararwaragurika, ngo abandi barasinziriye. Ni ukuvuga ngo ni ifunguro rishobora guteza umuntu gukenyuka. Hanyuma twebwe ababikora tubyitayeho. Haleluya. Vuga ngo ababikora tubyitayeho. Biduhesha ikinyuranyo cy'ibingibi yabavuzeho. Byaduhesha imbaraga muri uyu mubiri wacu. Byaduhesha kurama no kuzasohoza icyo Imana yatuvugiye. Niba abatabyitayeho byarabaheshaga gukenyuka, abandi bikabatera intege nkeya no kurwaragurika, twebwe byamara intege nkeya mu mibiri yacu. Uko niko kwizera kwanjye. Haleluya. Twahaguruka tugasenga, hanyuma twegera ameza y'umwami. Ngo n'igikombe kigenza atyo bamaze kurya, ati iki gikombe ni isezerano rishya ryo mu maraso yanjye, mujye mukora mutya uko muzajya munyweraho kugira ngo munyibuke. Turagushimira mwami w'abami, amaraso wamennye ku bwacu. Igihe wasangiraga n'abigishwa bawe babonaga vino isanzwe, ariko wowe waruzi icyo ugiye gukora, waruzi amaraso agiye kumeneka ku bwacu. Uyu mugoroba turimo turasangira, turagera ameza y'umwami, turimo turasangira umutobe usanzwe, ariko turibuka icyo wakoze ku musaraba ku bwacu. Turibuka amaraso y'isezerano rishya. Turibuka ko uyu munsi umuvumo utakidufashe, turibuka ko uyu munsi karande itakidufashe, kuko tudagikwiriye kureberwa mu masekuruza, ahubwo twahindutse urubyaro rushya muri wowe. Turagushimira amaraso wamennye ku bwacu. Turagushimira amaraso y'isezerano rishya. Turagushimira amaraso adukuraho urubanza. Turagushimira ko igihano cyari kidukwiriye cyo gupfa no gutandukanywa n'Imana burundu, wakidukujeho kwishyura ikiguzi. Uraducungura, wahindutse igitambo, uhinduka n'umutambyi ku bwacu. Ndagushimira amaraso wamennye ku bwacu. Mitima yacu iragushima, mitima yacu izahora ibyibuka. Uwiteka we turagushimye. Ngo kandi ngo iryo joro ngo wenze umutsima urawumanyagura, ngo uravuga ngo uyu ni umubiri wanjye ubatangiwe, mujye mukora mutya kugira ngo munyibuke. Wari umutsima usanzwe, mwari musanzwe musangira, ariko wavugaga umubiri wawe ugiye gushenjagurwa, umubiri wawe ugiye gukozwa isoni, umubiri wawe ugiye kwambara ubusa imbere yabo uwaremye, umubiri wawe ugiye kugira imibyimba myinshi ku mubiri, kugira ngo muri iyo mibyimba tuhakirire, kugira ngo mu isoni zagukoze twebwe tutazakorwa n'isoni igihe uzagarukana n'abamarayika bawe. Uzatuvuga mu mazina imbere ya data, kandi mu bazakorwa n'isoni ntituzabamo. Urakoze ko wakozwe n'isoni ku bwacu. Twegera aya meza, ndasenze ngo umuntu wese unywera kuri iki gikombe, iki gikombe cy'amaraso y'isezerano rishya, imbaraga zose za kera zamukurikiranaga zose uyu mwanya zamburwa imbaraga ku mubiri we, ku bugingo bwe, ku mwuka we, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ibyo twafatiwe mu maraso y'isezerano rishya, umugabane twahawe, uburenganzira twagaruriwe, umugisha uri mu isezerano rishya wose ube umugabane we. Ahari intege nkeya, ahari ukurwaragurika, asimburwe n'amagara mazima. Ahari ibitero by'umwanzi mu buryo bwo mu mwuka, uyu munsi bimubure kubw'ikimenyetso cy'amaraso. Twongeye guhamya
ibyo twagizwe byo, twongeye guhamya ibyo twahamije wa munsi twakizwaga, twongeye guhamya ibyakorewe ku musaraba i Golgotha, twegereye ameza n'ibyo kurya bisanzwe, ariko turimo turavuga icyo wakoze nyaguhora ku ngoma kugira ngo kibe manifeste, kigaragazwe mu mibiri yacu, mu myuka yacu, mu bugingo bwacu, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Igihe aba bahungu bawe n'abakobwa bawe tunywera kuri iki gikombe, reka amaraso y'isezerano rishya amanukire gusesa amasezerano yose ataravuye kuri wowe, amasezerano yose ya kera, itegeko ribi ridukurikirana rishingira ku maraso n'imivukire n'imishakire n'ibyaha twakoreye, reka izo mbaraga zongere zicikagurika uyu mwanya mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amaraso y'isezerano rishya, n'icyo amaraso y'isezerano rishya akora, n'icyo isezerano rishya riduhesha, bikoreke mu mubiri we, bikoreke mu bugingo bwe, bikoreke mu mwuka we mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Igihe turira kuri uyu mubiri wawe twibuka washenjaguwe, ukabambwa, ukagirirwa nabi, ugakozwa n'isoni, reka umubiri w'uyu mwanya arira kuri uyu mutsima wambara imbaraga mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, kugira ngo abashe kukuramya ubudasiba, ubwiza bwe bukuririmbira ishimwe kugeza igihe azarangiza urugendo. Ndamuvugaho kurama no kuzasohoza imigambi yose umufitiye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nimuye gukenyuka, nimuye kurwaragurika, nimuye indwara za karande, nimuye imivumo y'uburyo bwose yakorera mu mubiri mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Umugisha wambare umubiri we, umugisha ukorere muri we, mu bugingo, mu mwuka, he kugira agace na kamwe gasigara karwaragurika, gasigara gatuye munsi y'igicucu cy'urupfu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndamuvugaho kurama ibimwiba byose uyu munsi bimuhunge mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Igituma adatunga umugisha ahora yizengurukaho, ibyacyo birangira uyu munsi mu izina rya Yesu. Iryo tegeko turarivuguruje iri joro mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndamuvugaho umugisha, ndamuvugaho guhirwa, ndamuvugaho kurama, ndamuvugaho imbaraga z'ubumana, ndamuvugaho gukingurirwa ikirere cy'umwuka mu izina rya Yesu. Azashobora ibyo abakiranutsi bashobora, azahabwa izo mbaraga zo kubaho nk'uko abana b'Imana babaho. Imbaraga zose z'icyaha zimenagurike, imbaraga za karande zimenagurike, icyaha kimwizingiraho vuba, icyaha cyo mwibanga yanga ariko akagasanga yagikoze kimenagurika uyu mwanya mu izina rya Yesu. Ibihango byose byubakiwe mu byaha, mu busambanyi, mu byaha ibyo ari byo byose, umuryango wose w'icyaha wakingutse mu buzima bwe ukamwubakira ikindi gihango atabizi, icyo gihango turagishesha kubw'amaraso yawe mu izina rya Yesu. Umuryango wose wakingutse, uwo mu nzozi, wakingukiye mu byaha, uwo muryango ukingwe burundu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Imbaraga z'ubumana zimwuzure, imbaraga z'ubumana zimwuzure, imbaraga z'amasengesho zimwuzure, imbaraga zo gukiranuka zimwuzure, imbaraga zo gusobanukirwa ijambo zimwuzure, inyota y'ibyo gukiranuka imwuzure, inyota yo kuba mu nzu yawe imwuzure, nawe ashingwa mu nzu yawe nk'inkingi ubutazimuka ukundi mu izina ryawe Yesu. Urakoze Uwiteka Mana Nyiringa. Irindi itegeko ribi ryose ryavuzwe n'akanwa katubaha Imana rigashyirwa kuri aba bahungu, rigashyirwa kuri aba bakobwa, rikabacira agakato kaho batazarenga, zikabashyiraho umurongo waho batazarenga mu izina rya Yesu. Iryo tegeko ryomoreye ku buzima bwabo. Dufite itegeko rishya ryo mu mwuka w'ubugingo kubw'amaraso ya Yesu. Ni umunyamugisha, arageraho Imana yamugeneye kugera, aratunga ibyo Imana yamugeneye gutunga, arabihagararamo. Ibintu byose Imana yanditse ku buzima bwe atarabaho n'umunsi n'umwe muri cya gitabo cya data, byose birasohozwa n'ubuzima bwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turagushimira Mwami kubw'amaraso yawe yahuye na yacu, tuboneyeho kukwereka abacu dufitanye isano y'amaraso batarahuza nawe Yesu amaraso. Turakwereka abagabo bacu, turakwereka abana bacu, turakwereka abagore bacu, turakwereka abavandimwe bacu, turakwereka ababyeyi bacu batarinjira muri isezerano ry'amaraso, ubwo dufitanye igihango nawe, ubwo wowe Yesu wahuje umubiri n'amaraso natwe abana, tukaba natwe dufite icyo duhuriyeho nabo, duhuje amaraso yo mu mubiri, duhuje igihango cy'urushakano, duhuje amaraso yo kubyara cyangwa kubyarwa nabo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nabo turabakuzaniye, tubazanye muri iki gihango, tubazanye muri iri sezerano, tubavuzaho gutwikururwa k'ubwenge bwabo, ubwenge bw'abagabo butwikururwe, ubwenge bw'abagore bwacu butwikururwe, ubwenge bw'abana bacu butwikururwe. Igitwikiriza umwana Satani yabatwikirije turagishwanyaguza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Reka gishwanyagurike kandi kimeneke burundu mu izina rya Yesu. Nabo binjijwe muri iki gihango watwinjijemo kubwo buntu bwawe. Urakoze Mwami w'abami, urakoze Yesu. Reka turye kandi tunywe uri mu mwuka wo gusenga no gushima. Turashimira watumeneye amaraso.
turagushimiye mwami w'abami kuba tugize umubiri umwe wawe. Wowe mutwe w'itorero, natwe tukaba umubiri ushyitse kandi ushyikirwamo na byose. Duhuriye kuri aya meza nk'abahungu bawe n'abakobwa bawe kuko watugize umwe muri wowe. Ni urugingo rwanjye, nanjye ndi urugingo rwe, turi umubiri wawe. Umugisha wose ukomoka muri we Kristo, uwo mugabane w'aba bahungu n'aba bakobwa. Izi mpera z'umwaka zibahire, bagira umugisha, bahirwe, barindwe, bagende bagwiza imbaraga. Dutangira umwaka utaha bavuzeho umugisha, bavuzeho kurindwa, bavuzeho gukingukirirwa ikirere. Ikirere kibakingukire, ijuru ribakingukire, umugisha womatane n'ubuzima bwabo, umugisha wo mu mwuka, umugisha wo mu bugingo, umugisha wo mu mubiri womatane n'ubuzima bwabo. Bazawubonemo ibyiza uriya mwaka, bazahinge basarure, bazabibe basarure, bazakore bahirwe, ibiganza byabo bitunga umugisha, imiryango yabo itunga umugisha, ababo batunga umugisha, ubuzima bwabo butunga umugisha. Reka ntihagezagire n'umuzabura dusoza umwaka uyu tugiye kwinjiramo mu izina rya Yesu. Bazaba ari amahoro, bongewe ubuhamya, bongewe amashimwe. Nkuzaniye icyifuzo kizamuka mu mutima we nk'umwana wawe. Tukuzaniye ibyifuzo biri mu mitima yacu nk'abana. Tuje imbere yawe nk'abana papa, tuje imbere yawe nk'abana. Ibyifuzo bitandukanye byo kugirirwa neza tukiri n'ahangaha, ubisohoze mwami w'abami. Abagomba gukora ubukwe babukore, abakeneye kubyara ubakikize mu izina rya Yesu. Bakikire, bashyingirwe, barongore, barongorwe, bahirwe mu ngendo, bahirwe mu bucuruzi, bahirwe mu majya n'amaza, bagire amagara mazima. Ab'indwara zari zarabayeho akarande, uyu mwaka ubwo gusezera indwara burundu, bagire amagara mazima, bagubwe neza. Ababo nabo batunga umugisha bishingiye ko twebwe waduhinduye umugisha. Urakoze nyaguhora ku ngoma, mbavuzeho umugisha n'ubutabazi. Tuzagarukane mu nzu yawe amashimwe n'ubuhamya. Buze gukingurirwa ikirere, imbaraga z'umwuka zitwomeho. Aba bahungu n'abakobwa bagwirizwa inyota uko umwaka wigira imbere, kwezi nyuma y'ukundi, bagwirizwa inyota yo kuba mu nzu yawe, bagwirizwa inyota yo kuba mu ijambo ryawe, bagwirizwa inyota yo kwigishwa nawe no kwicara ku birenge byawe. Buri muhungu na buri mukobwa wageze ahangaha nyaguhora ku ngoma, yewe n'abadukurikira, mbavuzeho inyota. Inyota yawe yuzura imitima yabo, ibyaduhuguzaga bihunge, ibyaturangazaga biducikeho burundu. Inyota igwire mu mitima yacu, inyota yo gukiranuka, inyota yo kukubaha, inyota yo kwifuza kurushaho gusa na Kristo, ari yiwe umugabane wacu uyu munsi n'iteka ryose, kugeza ku minsi yose tuzambara tukiri n'ahangaha dutegereje kuzataha mu bwami bwawe. Papa urakoze, umugisha abana bawe bakora imirimo itandukanye kuri icyo gicaniro, ubagire neza. Hari abahungu n'abakobwa bitanze umwaka wose batizigamye, ubaha umugisha. Batanze ubutunzi bwabo, batanze imbaraga zabo, batanze umwanya wabo, batanze impano zabo mu bikorwa bitandukanye. Abatoya n'abakuze ubaha umugisha nyaguhora ku ngoma. Abaje bafite inzara n'inyota, ababatijwe, abakijijwe, abagiye bahagarara imbere y'abantu kugira ngo bashime, maze amashimwe yabo akomeze abandi, abo bose ubaha umugisha. Abararitse, abasuye abari bacitse intege bacogoye bakabongeramo imbaraga, abo bose ubaha umugisha. Abakoze imirimo izwi niyo tutazigera tumenya yo mu ibanga, abo bose ubaha umugisha mwami. Umugisha wawe womatane natwe. Twongeye kuvuga umugisha kuri iki gihugu cyacu, uburinzi buvuye iwawe n'amahoro menshi, amahoro menshi, amahoro menshi muri iki gihugu. Amaraso yawe atwikira imihanda y'u Rwanda, atwikira amago, atwikira abanyarwanda, atwikira imisozi n'inzuzi, maze ibyo ushaka byonyine aba ari byo bishyirwa mu bikorwa. Ni mu izina rya Yesu dusenze, amena. Haleluya. Umwami Yesu abaho umugisha. Murakoze kwihanganira uyu mwanya. Reka turamukanye, duhane lifti, dutahane amahoro ya Kristo. Tuzongera guhura ku wa gatatu. Amateraniro azongera kubaho ku wa gatatu w'itariki 3. Imana ibagirire neza.